Oya ukuntu bibiri bivuga bivuga irya ati hari abantu bazaza wenda bazaza bateye nka rugagi wenda bazaza bateye nka pasta Claude nka pasta Claude wenda bazaza bateye nka bayongwe bazaza bateye nka ba pasta gitwaza abo bantu atbretse kaza batakana na bango yaravuze yego hari ubwo bazaza bahanura bazaza bavuga ibintu bizana koreka bimwe na bimwe bizagenda bikoreka ariko muza aravu Biblia nikibivuga ati muzareba ukuntu shaho ere data we ku munsi wa nyuma na nyuma rero umutse zaba ndimo ndavangura ingano niki nururo urakoze cyane ni uwo munsi rero bazaza bavuga ati shaho muvandimwe warahanuye ibisebe by'imifunzo urabivura birakira bakanyarira imburuku abarwaye umutezo urabavura birakunda ariko se wa mugabo wowe tugenda tuza ariko n'utwunyo tubabwira ati mwabantu mwabantu mugende mukora subscribe kandi biganda bya hanga mu nabisheringa cyane kabisa rero Infinity Omega Media TV yewe umongo wanyu mpango mva mu mano ya gakire oya mba nahageze cyane kandi mbabwira ni bose ndabakunda cyane mbaza ku mutima nongera kubabwira nti mwoka byara mu munsi wo ku cyumweru umuntu utazajya gusenga nabashije kubona amahishuriro na amahishuriro ni ijuru ni yerekwa nabonye yerekwa nabonyereko mwoka byara weretswe iki imana yambwiye iti wowe munyabyaha ukiri mu byaha ugivuruguta mu byaha utabasha kubaturwa ndetse no ko mwemera umwami Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza uragakubitwa n'umwotsa ibintu numvise bibiravuga ngo abantu bavuga izina ryanjye muri joke nzabakubitisha igoba oya ukuntu bibiri bivuga bivuga irya ati hari abantu bazaza wenda bazaza bateye nka rugagi wenda bazaza bateye nka pasta Claude nka pasta Claude wenda bazaza bateye nka bayongwe bazaza bateye nka ba pasta gitwaza abo bantu atbretse kaza batakana na bango yaravuze yego hari ubwo bazaza bahanura bazaza bavuga ibintu bizana koreka bimwe na bimwe bizagenda bikoreka ariko muza aravu Biblia nikibivuga ati muzareba ukuntu shaho ere data we ku munsi wa nyuma na nyuma rero umutse zaba ndimo ndavangura ingano niki nururo urakoze cyane ni uwo munsi rero bazaza bavuga ati shaho muvandimwe warahanuye ibisebe by'imifunzo urabivura birakira bakanyarira abarwaye imburuku abarwaye umutezo urabavura birakunda ariko se wa mugabo wowe icanga sohoka hanze njya mu muriro icyo gihe ngo bazakubwira ngo mva imbere wa nkozi kibiwe wa mipango warya ge ngo excuse wa mipango nkabandaje n'uyu mudiji uzabuge hari umura ntaho uzaba waragiye ariko none aba biragoye ko ni ngurube mu minsi abahungu ba marayika Gabriel bazaba araho nga bavuga ati shawa igihungu wajya gutubwira ibintu kuri kabyita tugaseka tukishima sha nani kiri yawe rwo ubwami bw'ijo gira ucanga ncanga izindi ntama ukajya ariya agaja njye ntekereza ukuntu ubwami bw'ijuru tuzabwinjiramo wa muhungu we tugenda dukimbagira birivuga ko tuzagenda dukimbagira gake gake ya zari ugenda buretse gato ubwo uzarijyamo ubwami bw'ijuru ubwami bw'ijuru ntabwandikiwe genda gake nuko wandiye rero nk'abantu bakoboye basaba kabwiriza bakaza bahindura bibiliya none hari nk'abantu basigaye baza kubwiriza kuri uwo mungubu ugasanga umupasto genda gake patiro si ikibazo hari abantu ujya ubona ukabona umuntu ari mu rusengero arimo arabwiriza agahamanura agahana agahamagara imana bita rumanura imbaba agahamagara imana bita ibirisi akajya mu mwuka yakatikatika na yesu yihorere shayi bajya bakore gusambana sha ejo bundi ugasanga avuye ku murwagwa sha ndabaze ejo bundi bahangambe ngiye mu rusengero yego rwahe narago cyangwa kuvuga izina yego kandi ngamira warafunzwe gusa noneho maze kugera mu rusengero nabwiye rero ngo bafite maze kugera mu rusengero noneho iyo maze kubona bakabati runaka razwi
hari ukuntu bahita bashaka kukwitunira aba kwicaza imbere noneho mu pastor abaraje ngabaranabonekewe uri kumva noneho buriya Patrick ukuntu buretse gato nyine ikuntu umubwire ukuntu nteye burangira Diamond ngira Diamond utari mwiza na gato utari mwiza na gato hari ukuntu bijye bizamuka nawe agahita avuga ati uyu muntu agahita mu detective ati uyu muntu turakorana ubwo atakwambika ibiganza ukurikije ukuntu usa nago Diamond wa kure yaje rwose icyo bita Diable Rouge Mfite Diable Rouge. Daimoni rero. Noneho Daimoni wanjye. Daimoni wanjye. Noneho aje mu rusengero. Umupastor abagiye kundambika ibiganza. Daimoni wanjye baramata. Tokesha we tokesha. Nagusiga ibyo bibora atagusiga undi mudaimoni wa kabiri. Urimo urarwana no kugira ngo wa mbere akuvemo bakajya gusiga n'undi wa kabiri. Padri nahise mbona pastor amane pastor genda gake. Ashatse kuzana ibintu byo kugira gutemekeramo n'insuku nkeya ndagoronzoramo gake. Pastor ako mu kinyabupfura. Ngashyiramo nyirakantu k'insuku. Uri kumva insunika ku ruhande. Urumva nimba umudaimoni we nawe yarese amubwira ati genda gake. Daimoni yikurenza. Urumva satani. Satani abafite abakozi be bayo. Barimo nawe. Oya rukuntu wenda wamutanganya imbaraga. Hari ikigabo urumva kirirwa kivuga ku mbuga nkoranyambaga ni ikigarasha ariko bakita ntuza bakita cyane kirekire nyamuhombezi ombe urakizi kandi gakibesha abantu kera none urwanye muhombezi kera rwa rupastor rukajya rubesha abantu inyarugenge kikabesha cyazanye ubuhamya nyuma y'ubuhamya bwa rise haje ubwa cyamunyamuhombezi cyanyamuhombezi nacyo gakibesha ngo nubu nyamunano ngo bavuye ikuzimu nta ombe ritse gatunyina mu none none urwanye muhombezi rimwe rujya gusengera ngabantu rujya gusengera abantu rukajya rubabwira ngo ruraza gukokora ngo ibitangaza ngo ibiki nibiki none kigaje gisenga gihumuye amaso kireba noneho cyaje mu cyarasengera undi Diamond nkuru wa ngowe Diamond kanahumiriza we ntago ubona kibona ariko cyabona kibona amatelefone arukuriga mu rusengero buretse gato umubwire umugabo urabona ukuntu cyo cyambara wa buruboro bwo buri nete bwo kubesha besha umugabo wo muri urugo rwo yabonye ko kimo kirasenga kireba umugore kiza no kwibagirwa isengesho ahantu cyagombye kuvuga umwami n'umukiza Yesu Kristo cyashyira umugabo bita Jamari sha kandi ngumubwize ukuri umugabo yagitambitse urushyi mu matama buretse gato ari nk'abantu Patrick agenda gake bagira itamanyi n'ubona ribereye no gukoza mu rushyi nge unoze nyibiye ameze nka cya cicucu nyamuhombezi bamutambitse urushyi uzakibaze kigira aha ngaha iri bwene ritabamo kuko umugabo yakubise urushyi ahita anagashyiramo akantu ka kano nyine akantu kagaku k'insuku yabonye ntagara k'insuku insuku zikariyanye igitanga mu gake ariko niba hari isikamu ya mbere isigaye yabaho yitwa insengero oya insengero ibintu byitwa ubuhanuzi reka insengero nk'ubwiza ukuri insengero nyinshi abapastoro bari baragiye baredura ibitsina byabo babigira nk'imikoba abandi bahora muri bano bantu ngo barambure ibitsina ngo babigira binini ugasanga umuntu w'umupastoro muzima nawe ajya kuri bano bantu ngo batange ngo miti ishamba ngo imiti ngo yo kugira ngo barambure ibitsina ariko se mabe mpubwiza ukuri nawe urajya kurambuza igitsina kandi ufite umugore umaze kubyara kangahe watinze mu masengesho aho gutinda ubonoza shaho kapo niyo mpamvu nkubwira nti cyangwa ku munsi w'imperuke ibintu bizabaho ibintu imana izakorera abantu urakoze cyane uzajya ugera ku muryango marayika Gaburiyeli n'abahungu ngo nyagasani sinaturishaga nitwubatse urusengero yego ngo ayo magambo azavugwa avuga ati mbe imbere wa nkozi y'ibibi ayo magambo azavugwa ura muzayabwirwa ayo magambo azavugwa muzayabwirwa cyane cyane nawe uri mu bazayabwirwa ngewe se oya ngewe se ko nta bintu byinshi nakoze hano mu isi naraje ndavuga ndahwitura ndakemura mbere nigendera nta gitangaza nakoze injira mu bwami bw'imana kuri imana ikintu yanga Patrick reka tujye dusambana gake gake n'ibiki byose imbere y'imana hari ukuntu ngere ujya buretse gato hari ukuntu uzagenda bakatuduhorera hari imbabazi zatangwa gusambana ubwira ukuntu bimeze imana ni nyimbabazi hari imbabazi zagenda zitangwa cyo gusambana ntabwo zakibabarira umuntu wishe umuntu wishe umuntu waroze abakristo intama akazirindi mura umuntu ntabwo azababarirwa Patrick biragoye nibyo nkubwira umuntu watinganye simbizi ukuntu uzagenda
kiriho oya ntago mbizi twe ntago tubereye hanga gucimanza gusa duhora tukora ibintu bimeze nko kwibutsa abana ati mugire mu batuke muve mu byaha kuko na bibiliya ngira mivuga neza ikavuga kuti nimutabwirize iryo jambo ry'Imana namuse cyo uzabatambekera buretse gatunyine nkubwire ati nimutabwirize iryo jambo ry'Imana hari abandi bantu nzakoresha nabo nibatabikora nzakoresha nibi biti n'amabuye azabwiriza ijambo ry'ubutumwa bwanjye reka dusoreze hanga pastor reka twisoreze sawa pastor nuko ngo nimebanyuza ituro ni iyihe oya oya ngewe nabintu by'amatora mutumishi nta bintu by'amatora nta bintu nako nta bintu by'amatora mutumishi mutumishi batse kumbwire ntago nizeza umuntu ko mukize ndwara akizima bretse gato mutumishi nta nimero dutangano y'amatoro ariko ku bwo bushake bw'umuntu ashobora kuvuga uti wenda mutumishi namwigisha baragira ngo barakuza kunywa amazi baragira ngo umuntu mu rugiko werekana ukantu tukagaruramo kumutima ushaka yarangana niba mukakajemo mareka babe yatangiye gukora ibye kumutse urubanza ndavuga nari ko nashize amakara ngo ngo kumutima ushaka umuntu wanyuzwe n'iri jambo Yesu abo dukurikira mwese turabakunda cyane kandi tumuhoza ku mutima mukomeze mukore subscribe mukore share mukore ndetse na za comment cyane